Bakundwa bubukire butazwi TV channel uno munsi ubukire butazwi TV channel tukaba twashatse kubaganiriza kugakoko cyangwa se agasimba ako gasimba kitwa isazi isazi abantu benshi muyizi zigenda genda hirya no hino ni nyeshi ku isi hafi ama miliyadi na ama miliyadi izi sazi rero zikaba zidashobora kumara ndetse n'igihe kinini ku isi ariko uyu munsi tukaba twashatse kuvuga kamaro kizisazi akamaro rero kizisazi bimwe mu byo zimaze nuko zigenda genda hirya no hino kubishingwe cyangwa se kumyanda zigenda ziyirya ibi bikaba bituma imyanda cyangwa se ibishingwe bigabanuka ku isi iyo isazi zitagenda genda hirya no hino ngo zirye ibi bishingwe cyangwa se iyi myanda ntabwo dushobora kubona aho tuyishira kuko yatubana myinshi cyane akandi kamaro kisazi nuko isazi zikunze kurya cyangwa se kuribwa n'inyoni inyoni rero ubwoko bwinshi cyane bwazo bukaba buryoherwa ndetse butunzwe n'izisazi hariho ibikeri ndetse n'amafi mu mazi nabyo bikunze kurya amasazi ibyo bikaba bituma amasazi atugirira akamaro kenshi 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 cyane ikindi kandi isazi zikunze kuduha ifumbire ubwo zigenda ziguruka ku bimera byinshi cyane ibigenda bitanga ifumbire ugasanga imboga cyangwa se ibiti indabyo n'ibindi byose bigubwa neza ndetse byera neza kubera yuko amasazi yagiye ashiraho ifumbire ikindi mutari muzi ku masazi nuko amasazi mbere yuko apfa isazi imwe ishobora gutera amagi hagati ya magi 800 ndetse na magi 1000 aya magi rero yose akaba afite icyo amaze kuko aya magi akunze kuvamo inyo kandi izi nyo nazo zidufitiye akamaro kenshi cyane sinzi ko mubizi amafi mu nyanja ndetse n'inkoko n'ayandi matungo akunze kurya inyo cyangwa se iminyorogoto ibi rero bikaba bifite proteine nyinshi cyane kuko inyo ifite intungamubiri nyinshi harimo proteine hakabamo ndetse calcium hakabamo na grace n'ibindi byinshi cyane bishobora kuva muri iyi inyo inyo rero tukaba tuzikoresha ku bwinshi kubera yuko inyo ishobora gutangwa nk'ibiryo by'amatungo inkoko amafi ndetse ingurube n'ibindi bikaba bishobora gutungwa gusa n'inyo mwibuke yuko umuntu kugira ngo ajye kuroba amafi mu nyanja kugira ngo abone ikiro kimwe kifi nuko aba yagabuye hafi ibiro bitano by'amafi kugira ngo ifi ikiro kimwe kibashe kuboneka si nibyo gusa ndetse no mu nkoko mwibuke yuko abantu bakunze kugabura soya bakagabura ibihwagari ndetse bakagabura n'ibindi bifite proteine kugira ngo inkoko zishobore kubaho uyu munsi rero ubukire butazwi TV channel yanyu ikaba yashatse kubagezaho andi mabanga ukuntu mushobora kwigeza ku bukire bukuye ku masazi amasazi ashobora kubaha ibyo bita larvae cyangwa se amagi ayo magi mukaba mwayabyaza umusaruro kuko ayo magi nyuma y'igihe gito cyane ahita ahinduka inyo noneho izo nyo zikaba zagaburirwa ku bwinshi cyane kuko mushobora kubona amatone n'amatone ku munsi mukaba mwayazigaburira amatungo yanyu mukaba mwagaburira amafi mukagaburira ingurube ndetse mukagaburira inkoko urumva rero ko ibindi biryo bifite proteine soya ibihwagari ndetse n'ibindi ntabwo bikenerwa kuko uba ufite inyo ifitemo ibyo bintu byose ukeneye ibyo nibyo twashatse kubagezaho nkuko mubibona ku ma video yacu murabona ko inkoko zirimo kuryoherwa cyane ziryoherwa n'izo nyo kandi mwibuke yuko inkoko nyarwanda cyangwa se inkoko z'indundi ntabwo zikunze kurwaragurika zishobora kubaho igihe kirekire kandi ziba zinaryoshe cyane mu isafuriya kubera yuko ntabwo zirya ibigori ntabwo zirya soya ntabwo zirya ibyo bihwagari n'ibindi byose amaditife bagenda bavanga mu biryo zigenda zitoragura iminyorogoto zigatoragura inyo zikabaho neza cyane zitarwaragurika kandi ziryoshe ibyo rero turashaka kukangurira aborozi bose mu Rwanda mu Burundi muri Congo n'ahandi hose
bumva ikinyarwanda cyane cyane tugashaka gukangurira na diaspora bashaka gukora investments hano mu Rwanda no muri Afrika tubabwira yuko ikibazo cyabonye igisubizo ubwo abantu benshi cyane bari boroye inkoko n'ayandi matungo ariko bagahora mu bukene kubera ko amafaranga yose bayashira mu biryo uyu munsi twabaza ni inkuru tubabwira yuko ntabwo bikenewe kubera ko ubukire butazwi TV channel turashaka kubagezaho amahugurwa kubuntu ukuntu mushobora kwigeza kuri ubwo butunzi buvuye ku gusa mukaba mwatunga amatungo yanyu inkoko amafi n'ibindi kaze rero ku biganiro byacu mukore subscribe mukore share mukore ndetse no kurakazogera kugira ngo muzajye muba abambere bahabwa ibiganiro byacu inyigisho zacu n'amahugurwa kubuntu kugira ngo mubashe kugera kuri iyo ngibyo twavuze haruguru nkuko mubibona rero inkoko zacu zifite ubuzima bwiza zirya inyo kandi urabona ko ziryohewe ntizirwaragurika kandi zitanga umusaruro mwinshi cyane niba ushaka rero kujya mu bworozi bitaguhenze nta rindi banga nuko tukwigisha ukuntu bivuye ku masazi ushobora kubona ayo magi y'amasazi ndetse ayo magi akavamo inyo izo nyo ku bwinshi ukaba wazigaburira amatungo yawe maze ukunguka ukabona umusaruro ukivana mu bukene ngaho ni mukore subscribe mukore share musangiza abandi aya makuru yacu kandi mubashe gukanda kura ukazogera kugira ngo buri gihe muzajye muba abambere babona inkuru y'ubukire butazwi TV channel yanyu murakoze cyane kandi Imana ibahe umugisha.